Yaman, how can the Yango cut off in Villa? Cooper, my young man, too much. I'm not going to be able to do this. Agukita ku mugabo byarakunaniye oya mwitaho wenda akazi ndagakora n'umugiye cyo kumwitaho nka mwitoketse ahubwo nimba ntabikora uko abishaka we igitu umusigana nande mu rugo ari wenyine ahubwo abona sigaye yarabonye umuntu akusiko umbwiye akantu sigarana nande mugabo mu kazi ariko ubwo umudama bananze kujya mu kazi kireke iyo ntashya ubwo ndi ubaza ngo mpasanga ndi urugo rwabaye urwanjye n'umukozi eh mufite n'umukozi n'umukobwa n'umuhungu nabikubwiye ne wamuzanye cyamani uziko umaye kanu umva nje gutekereza neza ashaka kuba ubwo ibyo nakora umukozi abikora mufite umukozi ungana gute niko nimwansubije n'umukobwa n'umuhungu umukobwa umupapa mu mukobwa ngana gute no mukobwa mukura mu myaka 23 mwamukuye hese mufite icyo mupfana cyahise no mukozi nyine usakurusha ubwiza bw'umugabo atakikwegera cyangwa umwegera oya nirari nirari arabisanganwe Silimbana kimunyura akajya ku bakozi avuga ko ntamubonera umwanya ubwo wavuga ko ari iki Nese mwakundanye gute mwakundanye nawe ndi muntu bakundana mwakundanye umukuye he Nese ubwo umukozi ko namuzanye nyuma yuko tubanye nje twarakundanye nge nawe urumva umukozi bahuye nyuma umukozi mwahuriyeho mu papa wowe ya twebwe ubwacu ubwo kamaraga kubana dukoze ubukwe byari ibintu byari byiza umwe ategura ka cyayi undi akazana umugati yewe nkaba namufasha bwa buringanire bwacu nkaba namufasha no koza amasahani nyine duhekanye mapyisi icyo gihe nange wari ufite akazi gusa oya oya ngo uhekanye mapyisi n'umukozi n'umugore ntabwo twe twakazanye umukozi ariko akimara kubona akazi ubona ko hari byinshi biri kwangirika mu rugo ngombwa ko mubwira ashaka umukozi ariko kuva uwo mukozi yagera mu rugo yabonye ko ariwe ushoboye ibintu byose niwe yahariye guteka niwe yahariye gufura niwe yahariye gusasa niwe yahariye uko dusangira mu rugo umugore ntatitahira igihe ubwo cyane kumbeshyera ibyo bintu byose umukozi arabikora umudamu arihe akazi kose nake n'ubundi azinduka saa kumi ngo agiye mu kazi ngo ngari mu nama ngo weekend nta kiboneka n'ubu ngubu byari intambara kugira ngo asibe byari intambara kugira ngo uyu mwanya wubone hano ibintu byose yarabiremereje ngiye mu kazi akazi kanjye batangiye gukana madamu ikosa si ryawe si ryo rituma umugabo atakikwitaho wowe se ko utakimushaka ko nabonaga ari wari gukurura we byagenze gute oya nawe mwabyiboneye reba ahantu yari yicaye muri metero zingana n'umubiri niko biba bimeze reba ukuntu yicaye aterera hirya akenshi yagira ngo arahageze
wese kutamufasha ku rutugu kare umugore wawe nibura ngo areke nabanje namubwira ngo nyegera anyegera ncihura ndavuga ati suye umuntu ariko bafite icyabahindu ko nubundi niba amafaranga yamaje kuboneka uhita wirengagiza umuntu nago mbizi wewe reka tubwizanye kuri mufite ikintu mupfa wewe uri kumwegera nawe ugiye bakwegereye ugashyira akaboko hirya umuntu murakundana cyaba yaraguhatirije uramukunda reka mwere nje umugore wanjye ndamukunda cyane ariko nuko atambanira umwanya nicyo kibazo cyonyine dusigaye wewe se umukozi ajya gusasurihe kugeza hafura box y'umugabo agasasa akamutekera akanyogereza ibyombo aho sa mutekera nibindi none box nta bira box ndazifurira uzi kwifurira kusa neza n'umuntu utazi kwifurira urafura box zo ndazifura pe madamu nta kindi kintu agufurira ndazifura naba wenda nka kwa kunda kazi gatungura nabona idafuze nkatuma umukozi nkabwo ategena ngure box akumara nambara iyi niyi nkajyanisha ariko ndabyikorera madamu wawe nakina gufurira mubaze nguyu ajya mu kazi sanga yatasanze nakoresha kuri kuzo nicyo ubundi ngo kuri ndikwica umutumira nakoresha kuri kuzo ajya mu kazi sanga yagaruka sanga wari kumbeshya sibyo boxa ndazifura sibyo iyo nabonetse natashye kare gusasa ndasasa ntabwo buri gihe ariko ngenda nsindutse cyangwa buri gihe njya mu nama sibyo tutabeshyanye ahubwo ni gute ngenda ukanzanira umukozi mu cyumba aho hantu mbwiza ukuri mushobora kuba mufite n'iyindi kominikasiyo nta kuntu yanzira mu cyumba njye ntabimusabye oya kamubaze si wakoze ubukwe kubaka urugo urabizi ibyo bintu ukora ni 15% mu kubaka urugo sibyo none se ni iki gituma umugabo mushwana 75% kaba kare cyangwa 85% ibintu byose uvuze ntabwo ndumva ko wubaka urugo akazi ukora n'umukozi yagakora ariko ntabwo izo nshingano ari ize umugabo agomba kugira 50 n'umugabo akagira 50 nimba ntabonye umwanya nimba mvuye mu cyumba musize mu cyumba icyumba ni icyanjye nawe sibyo gusasa nawe nagiye yasasa kukubaza kubaka urugo kubaka urugo se ni kucyambishya mu nijoro sinabikora ndabikora ahubwo hari igihe natagenda akaza bwakeye bintu bagushinja nibyo nabwo uzi kubaka urugo uba wubatse ku gasozi umuntu n'umwitabe wabona ari babandi perezida gato ni bizinesi z'akazi ntarebe reka mwitabe uvugisha ariko urubanza ruragufata madamu ikigaragara ntabwo uyu mugabo agukunda nibyo njye ndabizi neza ariko uze kunyereka umukozi wanyu umukozi mufite karagaciyemo gato niko kazi bari bampamagaye nasabye uruhushya ariko barakazo kari kabayemo karakemutse ni ukuvuga ngo uyu mudamu hari inshingano ashobora kwirengagiza ntabwo byari ngombwa ngo mushyire hanze ku itangazamakuru ariko hari inshingano yirengagiza nk'umugore rwose musomye fanta basi umugabo wawe ntabwo umukunda reka dukomeze tumwumve mbese kutari kuvuga ko umukunda wowe nitare kugusaba ntabwo twabyumvise aha niho tuje kubakira urukundo twiyumve nimba ari amakosa twakoze akosoke ariko cyangwa nimba ntabwo mwiyunga ntabwo ndumva ikibazo mwiyunga n'urumva ikibazo iyo ikibazo ahantu kiri uri kunyumva neza ataha bwake ikindi nanone afitanye agakungu n'uno mukozi wo muri uru rugo ibintu bikemure ngo numve icyo nemera byo ibyo nemera ndabyemera mvuge n'ukuri kwabyo ariko ibyo mpakara ndabihakara ngarame sinywa inzoga icyo kunywa hano kiba gihari mu kabati firigo zuzuye ibyo kunywa si byose tubikura kure ego rero sinjya ntaha nijoro umukozi niwe waguha ubuhamya ahubwo iyo umuntu agiye mu kazi saa kumi akaba yagiye na ka cyayi umukozi akaba ari ukaguha mu gitondo amazi wenda yo koga mu maso akaba ari umukozi uyaguha breakfast akaba ari umukozi uyiguha umukozi akaba ari ukubaza ngo bose ngo kutatashyira amahoro umugore yibereye mu kazi ukamuhamagara ngo siga ubutumwa ubwo se aho umukozi utaza kumurutisha umugore washatse ni inshingano zose zafashe umukozi yewe naho nici akora n'inshingano zitari izo mukozi ninde wakambaje ngo ko natinze gutaha
ago uwagutekerane na madamu uwagufurira ni madamu umukobwa bikubwire kenshi udashaka kugaragaza amakosa yawe amakosa ukayishyira kuri kenshi njye nose umugabo akore ubese ni ryo kosa gushinja nari kosa ari kugushinja yambwiye ko utaha kumanywa na gubu hari ngo mwoba ku rugo yambwiye ko na ninjoro cyangwa nkataha bwakeye arambeshyera kakenshi buriya mukozi ndi bubizi njye ndara no mu ntebe mutegereje akenshi umwe nkaranta nariye ntegereje ngo turasangira yuraye mu ntebe araramo nande se ndaramo ngenyine mu ntebe mukozi agiye kuryama ariko umukozi mu munshakire mubaze oya kuza bwaraza aho ikibazo ni uyu mubyeyi ana mu cyumba akajya kurara muri hari igihe Yesu ba watashye yego mahasanga apigerera nyisa utahe ipfa banyuma ya nyuma ni samoye umukozi naze umukozi naze n'umukozi ahubwo bafitanye nuza aho ni mama afite ama brand new tibaso nyama bafitanye nuza bafitanye basi basi yego basi bino hano batuze kureba nuza kubera buja bite amakuru bakwita Pascaline Pascaline hano kora iki akazi ko mu rugo amabuje ne wa mukozi yino wahaye akazi yego ariko mama narihaye n'akandi karenze kumurengera ibyo bintu urabyemera Pascaline oya ntabwo mbyemera amabuje nake kazi akora atakabaye akora hano oya nyibiye umugabo uyu uyu aho tuza gucunguza kuri akana komeje yino wa mukozi wambwiraga dore Use mama mbwizi kuri nona kubwira urabona byo bandi shubwira nubwo chaje ndashaje pe akura shaje aho ni machaje ubikamenya nanye ndi mwiza mugore ntago ari kwisura mugore kwisura kangirika mugore ni ku mutima iki gituma sutamukunda kamucinyoma man ibyo ari kugushinja ni inshingano yahunze zikakira undi muntu utaruri mu murongo aha none wumvise yuko abyemeye ko ankwariye umugabo no mukozi nawe gutwariye umugabo reka mbanze mubaze reka mbanze mubaze hano wowe ukora iki nake kazi baguhaye hano naje hano nje gukora akazi ko mu rugo gukoropa no koza ibyombo ariko nyuma yaho mbona haragiye hiyongeraho n'ibindi byinshi akazi naje nje gukora niko nkora ahubwo kurusha ako naje nje gukora mpembero aha mabuja ngiye kugufata byinshi byongereyo ni ibiki nanjye ari byo nshaka kumenya itereke mbaye nawe bagateranya nibyo niko yase batanga fanta abantu bakundana kandi umukozi yayimuha neza tureke umukozi ayiguhe neza dukomeze dukomeze nababwira izo nshingano ya inshingano ziri kurenga ku zindi wafashe zitari izawe hari inshingano nkora kandi ntakagombye gukora ntabwo naje kuba umugore hano naje kuba umukozi nawe kuki wantwariye umugabo umugabo wabandi remera ko wamutwaye ndamuhaye ko njye nakwizaniye mu umugabo ntabwo ari njye wamutwaye umugabo wagusanze niwe wansanze ikosa ni ry'umugabo rero yirenganye umukozi ufite umugabo utanyurwa ko atumubaze niwe wamusanze ya ubundi iteka iyo ukinguye umuryango cyangwa se akoho gatoya ahinjira byinshi utari witeguye yatanze icyuho hinjira ibyakabaye bitakabaye byinshi abaje ariko urumva ko wizize we ntabwo uboneka ngo uba ku rugo nibyo umukozi aba hari uba afite umwanya akakubakira ahubwo ndumva mwakundana yewe mba nagiye mu kazi kinjiriza urugo umukozi nkamusiga mu kazi nkafasha kandi kazi ko mu rugo ahubwo nimba yaraje kunsenyera urugo agakora kandi kazi adakwiye nambire mu rugo agira ati yambire mu rugo agira ati ninde wamushatse uyu mukozi njye wamwishakiye namushatse ngo muhake ari nakuvira mu rugo zanira ibyo kurya ngo mbere buretse buretse aho kugira ngo ave hano wowe wagiye wowe mutarwa neza zanira ibyo kurya manze nirire mabuje asigaye gusuzugura wabibonye pe bimwe nakubwira ngo urabyemera ko nazi wowe wagenda niko bavuze aho kugira ngo uriya mukozi ave hano uriya mukozi amwitaho amakuru nakuruye ariko amwitaho mu byo nazanye mu rugo rwe wowe bibiri byamutekeye ibiryo mutekeye nabwo ujye ubimutekera muzanire n'agase ni njyuba wabihashye ndetse byambara bihashye akabiteka noneho bakaza kukudaha ntabwo ibyo baza guhaha oya twebwe twabonye nabonye akazi imbere nk'uko nayo babwiye abona akazi inyuma
yakaba rero yita ku kazi ariko akibuka n'inshingano ze zo muko nawe wabikoraga none se mbamaze ariko nawe niba mwarashakanye nago bisobanuye ko umusimbuzi umukozi yinjuka kugaburira inshingano zinaniranye bigenda bice ngano ni nyishire mubaze igihe umugore atangira n'igihe avira hamwe ataharyari umbwizo kuri n'indeshi avana mu rugo saa 10 akongera akagaruka saa 4 z'umugoroba madana ibyo wavuga ko tunze umugore n'ese batse ni barinzwe n'umukozi wawe buretse nibyo yangaburiye sorashaka kubintesha nana bimamena mu maso kuko ni nge wabihaye bikinisha n'ese rimbambira ngo nta n'intoro mbimena ni nge wabihaye n'abashye mu mafaranga yanjye kuko ni mba neza focus na gari umukobwa w'abatambira na kare ku wandi umva nkubwire azamenyera n'umuntu tanesha pete n'ese mabujawe na urye nagushonje shana nabwo yabijya kugera ku nzoka umva shari rimwe nkubwize ukuri none bijya tunanya ngo bingira ku nzoka nana ntabwo ibi biryo wabinga se ku mwatsi biryo umva anda yakaze inda yakaze nyamwe ku mugabo wanje icyo mutabura ni iki icyo nyine nakuzeneye ngo nkore akazi ko mu rugo nagura kuvuga ngo nyitire ku mugabo Indaya ni wowe n'indi. Se utamabuja wenda reka ku bantu babiri. Nakubwira icyo yambara ari kugufatirana. Ariko mana nkubaze ikibazo cyo. Ahubwo ufite namahirwe namwitayeho. Ahubwo asaze guteka. Hanze. None uri aho ngaho urasa. Azi guteka uyu mumabuja. Ikintu cya mbere kimurega ngo iyo yiriwe mu rugo ibyo umukozi yatetse hamwe ubundi wabindyana arabinyambuye ibyo ngamubwira azana ibyo yatetse iyo byo yantekeye mubwira biza bazana ibyo yatetse iwe mu rugo noneka kubinyatse ngo yabitetse kandi ari cy'umuhembe ugenda ukajya niba ujya mu bapfumu ari bo bakuramo inda nkutera ntabwo ntera inda se dore mabuja nureba ngo ujya guteka nabaye iciro ry'imigani ku gasozi ngo sintera inda sintera inda